Hello, hello my people, mumeze neza se? Nizere ko mumeze neza. Iyi ni ya channel usangaho utuntu tw'ubwenge, utuntu utasanga ku zindi channel izo arizo zose, utuntu twizewe. Reka turebe ukuntu noneho uyu munsi nabazaniye ukuntu washyira password muri telefoni yawe. Hari abantu baba bafite telefoni ziteyemo password batashobora kubyikorera cyangwa bakaguca amafaranga kugira ngo bayigushyiriremo, nicyo tugiye kureba. Tugiye kureba ati: ni gute washyira password muri telefoni yawe ubashije kubyikorera, nawe ukajya ubyikorera. Nta kindi rero, nta kundi tubigenza, uraza hano muri setting zawe, dore ni iyi ngiyi, uyikandeho, nujya hano muri setting urashaka ahantu handitse security, uze wemezeho, nugera aha ngaha uraza aha handitse screen lock wemezeho, nugera hano urahitamo password ushobora gukoresha. Njye kubera nkunda gukoresha ino PIN, aha handitse PIN murahabona, uraza ukemezaho bitewe n'aho ushaka gukoresha, njye urabona uje ukemeza hano hambere ni iyo gushushanya, urabibona ni iyo gushushanya, aha kabiri iyi ni iy'imibare, aha gatatu, aha hanyuma ni izina, ushobora gushyiramo izina ryawe, sinzi, ushobora gushyiramo izina ryawe bitewe n'uko ubishaka, nanjye kubera nkunda gukoresha iyi yanditseho PIN, PIN niyo tugiye gukoresha, uraza ukemeza hano handitse PIN, ugashyiramo imibare itari munsi y'imibare ine, ntabwo iba iri munsi y'imibare ine. Ni urugero, reka nshyiremo iyi ngiyi 078, si ngombwa ngo mbabwire n'iyo ngiye gukoresha, ushyiramo weho imibare ushaka yawe wumva wakoresha. 1 2 3 4 5 6, nshyizemo imibare itandatu, reka nemeze, ndemeza, wongere uconfirme, ushyiremo iyo wari ushyizemo wemeze. So urabona hano PIN yacu yamaze kugera muri telefone, PIN yageze muri telefone, si ngombwa ngo nzimye nkwereke ko yagezemo, nyizimije ntiyaba ikiri kuloadinga, ariko reka nguhe urugero rwa hafi, ugarutse hano ukaza hano kuri security, ukaza hano twayishyiriyemo ukemezaho, bahita bagusaba gushyiramo PIN yawe, ugashyiramo PIN yawe, urabona ko aribwo bakwemerera kuba wakongera kwinjiramo, so murakoze cyane, murakoze.